ekipe ya Mukura iri mu bibazo bikomeye nyuma y'umukino wayihuje na Rutsiro FC. Umukino waranzwe n'impaka zikomeye, abakinnyi bafashe icyemezo gikomeye kugeza ubu ngubu cyo guhagarika imyitozo no kwanga gukina umukino wa Polisi kubera impamvu z'umutekano wabo. Byose rero byaturutse ku gikorwa cyavuzweho cyane aho rero myugariro yakubiswe n'umusifuzi mu mukino. Ibintu byateje impagarara n'uburakari bukomeye kugeza ubu ngubu. Ese Ferwafa irafata izihe ngamba? Ese ku mukino wa Polisi uzakinwa cyangwa se hazabaho impaka habeho mpaga yabibaye impaga ya kabiri muri iyi shampiyona? Hari kuvugwa ibintu byinshi cyane bijyanye n'urugomo uyu mukinnyi yakoze. Kanda subscribe rero, ukande like, ubundi nze nkwinjize mu by'ukuri muri uyu mukino, menye ibintu byose byabayemo, umenye ibihano uyu musifuzi agomba gufatirwa, umenye uyu mukinnyi uko ameze kugeza ubu ngubu, niba yabashije gukira, niba hari ikintu yashobora gukora kuko bivugwa ko yamukomerekeje cyane. Ubundi umugoroba wa Stade Kamena abafana bari bategereje umukino usanzwe wa shampiyona, ariko bari bategereje uko byari bugende. Rero byahinduye amateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda kuko ari ubwa mbere bibayeho. Hari ku cyumweru ku itariki 3 Gicurasi, ikipe ya Mukura Victory Sport yakinaga na Rutsiro FC mu mukino w'umunsi wa 29 wa shampiyona. Nta muntu n'umwe wari uzi ko uwo mukino ugiye gusiga inkovu itazibagirana mu mitima y'abakinnyi n'abakunzi ba ruhago. Umukino rero watangiye nk'ibisanzwe, guhangana gukomeye, abafana basakuza, abakinnyi bashaka itsinzi. Uko iminota yicumaga, ibintu byatangiye guhindura isura. Penalty ya mbere ihabwa Rutsiro FC, abafana ba Mukura bararakara kuko ari ibintu bitumvikanaga. Penalty ya kabiri noneho umujinya urushaho kuzamuka. Ibintu rero ntago byarangiriye aho ngaho, byahise biba nk'ibitangiriye aho. Mu gihe umukino wari ugeze ahakomeye, habaye ikintu cyahinduye byose. Umukinnyi wa Mukura Victory Sport akaba ari myugariro wari uri mu kazi ke ko kurinda izamu, yaje kugirirwa nabi mu buryo butunguranye. Ibyabaye byavuzweho cyane, bavuga ko yakubiswe n'umusifuzi ubwe. Ako kanya Stade Kamena yahindutse nk'aho ituje, abafana baracecetse, abakinnyi baratungurwa, abandi bararakara. Nta n'umwe wari witeguye kubona ibintu nk'ibyo. Noneho bibera ku kibuga cy'umupira w'amaguru. Umukino rero warangiye Mukura itsinzwe ibitego 2-1, ariko si igitego cyababaje gusa, icyababaje ni icyabereye kuri mugenzi wabo. Bukeye bwaho rero ibintu byahindutse burundu. Abakinnyi ba Mukura bahisemo guhagarika imyitozo. Si uko bananiwe, si uko badashaka gukina, ahubwo n'ubwoba. Umwe mu bakinnyi yavuze amagambo akomeye ati, nimba uyu munsi bankubise mugenzi wacu, ejo bashobora gukubita undi kandi bakamukubita nabi kurushaho. Aya magambo rero yagaragaje rero ukuri gukomeye. Abakinnyi batangiye kwibaza niba koko umutekano wabo ukiriho. Abayobozi ba Mukura Victory Sport nabo ntibacecetse, bahise batanga ikirego muri Ferwafa, basabye ko ibyabaye byakurikiranwa byimbitse. Ariko ikibazo gikomeye ni iki? Ese biratanga igisubizo cyihuse? Ese abakinnyi bazemera gusubira mu kibuga? Mbibutse ko mu gihe haburaga iminsi mike ngo bahure na Polisi muri shampiyona, hari impungenge zikomeye ko umukino ushobora kutaba cyangwa Mukura igaterwa amaga. Abakinnyi ba ruhago mu Rwanda bari mu rujijo ku mbuga nkoranyambaga, ahantu barimo kwibaza byinshi. Ese koko uyu musifuzi ashobora kuza kuba yakubita umukinnyi ari ubwa mbere bibayeho? Ese amategeko arengera abakinnyi arahagije? Ese ninde uzabazwa ibi ngibi byose? Icyizere kuri Ferwafa, ariko igihe kizabisobanura, tuzagenda tureba uko bimeze. Ese inkuru ni inkuru isanzwe ya ruhago?
ni inkuru se ivuga ku mutekano, ku butabera no ku cyizere mu mukino ukunzwe na benshi. Mukura rero iri ku isonga ry'ikibazo gishobora guhindura byinshi muri shampiyona y'u Rwanda. Bazasubira mu kibuga? Ese ukuri kubizwi kuzajya ahagaragara? Ese amategeko azahinduka? Ibi ni ibisubizo biri imbere. Ariko wowe jya muri comment umbwire igihano wumva bahereza uyu musifuzi. Umbwire ibyemezo wumva byafatirwa Mukura. Ubundi twiganirire muri comment. Niba uri umukunzi wa ruhago kandi komeza ukurikirane kuko ibi ngibi bishobora guhindura amateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Duhurire mu zindi nkuru.